Agasosi k'umunyobwa karimo n'amafi ndagakunda kukarisha ubugari. Igira icyanga kabisa. Noneho yangano y'ifi nababwiraga ni iyi. Urumva si ifi ntoya si ifi nini. Nizo ziryoha biri guhumura ubwabyo bitaranashya. Nimara gutogota ndanyanyagizaho ubunyobwa hejuru. Ubundi nabwo mbureke bushye. Rwose ni byiza gushyira ubunyobwa byatogose kuko buhita butogota nabwo vuba vuba, hanyuma ntukozemo ikimamiyo kuko iyo ukozemo ikimamiyo ubunyobwa burashirira iyo ugikojeje hasi. Nako byahumuye nyine ndabibatuye. Iyi niyo samaki ya kera ubundi wacu badutekeraga. Ureke biriya twihaye byo kwirirwa tuzikawusha tuzitesha agaciro. Rero ndabashishikariza kuzakora iyi sosi, ni ukuri mugatekera abana bakarya neza bishimye. Muraho neza abakunzi b'igikoni, abakunzi ba Chef Jeanine, mbahaye ikaze. Uyu munsi ngiye guteka agasosi karyoshye gakoreshejwe amavuta makeya, tutabanza gukawusha isamake. Ngiye guteka isamake iryoshye y'umwimerere yandi kera iwacu twatekaga, tutabanje kuyikawusha ngo tuyishyire mu mavuta menshi. Oya, ndakaranga intoryi, nkarange kiremo utuboga twose dutandukanye, hanyuma nze kuza kurambikamo isamaki itogote, ubundi numve icyanga cyayo. Nizere ko bumeze neza, ariko ndabashimiye cyane uburyo mwakoze ibyo nabasabye subscribe, mwarayikoze rwose kandi byaranshimishije cyane. Ni ukuri mukomereza aho pe, muraba agaciro kuri twe. Hanyuma rero ngiye gushyiramo na karoti, kiremo imiteja, mbese buri kaboga kose mba ngomba kugashyiramo. Uyu munsi mba nshaka kurya imboga z'umwimerere. Hari abantu baba batemerewe amavuta menshi nka kuriya dukawusha isamaki. Hari umuntu ufite umwana mutoya cyane ugitangira kwiga kurya, cyangwa se umwana w'umwaka umwe, ibiri, bikaba byiza ko atamuha isamaki ikawushije. Rero niyo mpamvu nabona bibutse nkabura ntireka mbereka ukuntu njya nkateka agasamaki kumutse, nako katabanje guca mu mavuta, ni nako kagira vitamine by the way. Kubanza gukaranga isamaki kuriya mu mavuta nawe umuntu arabyumva nyine. Abantu bashyira ibintu nteka kuri stati zabo, numva nzabagurira akantu one day. Ni abantu b'abagabo pe, njya kubona disi nkabona yo bapostinze kuri stati zabo kuri Instagram. Ni byiza, ni ukuri pe, banyereka ko mu nkunda rwose. Amakomenti yanyu ndayabona, ni sawa cyane. Hari umuntu wambajije ngese kuki nkoresha inyanya mu isosi sinzira pe cyangwa ngo nzisye. Bituma icyanga cy'inyanya isosi wumva idahiye neza, keretse wiyemeje ukavuga uti ntabwo ifata cyane. Urumva inyanya iyo zitetse zikase niyo zitetse zirabye birumvikana ko ntabwo isosi imeze kimwe pe. Ubwo rero nakoze ubushakashatsi bwanjye mu gihe cyose maze nteka, nza gusanga isosi y'inyanya warabye n'isosi y'inyanya wakase biba bihabanye pe. Isosi y'inyanya wakase iba iremereyemo, iba ifite icyanga inyanya zahiye zahwanye, naho iyo wazirabye zirakubeshya ko zahiye ariko ntabwo ziba zihiye akenshi. Ese muri kubona ko uyu munsi ntetse ku mbabura? Ntabwo muri kuyibona. Ntetse ku mbabura, narwaye umugongo cyane cyane ku buryo kandi numva nshaka kurya ino fi, kandi numva nshaka kuyitekera nkanabibereka. Mbese uwatera agasonga bugari nkiyicara ubundi ntegera imbabura, kuko iyo uri kuri kwiziniyeri ntabwo bikunda. Ni uguhagarara kandi ntabwo ndi kubyemererwa muri iyi minsi. So niyo mpamvu nti byose birashoboka. Niyo mpamvu ubona natetse ku mbabura nyine. Ubundi yicaye nateye agasonga bugari zose, kandi ndumva ni comfortable, ndumva nyine meze neza, ntabwo uri kumbabaza. Hari igihe biba byanze kubera kwirirwa duhagaze umwanya munini, umugongo ukabyanga.
hagezweho rero igitunguru na puwavuro. Hano mba nahaye umuyede akazi ko kunkatira ibintu byose. Umuyede wanjye w'imyaka 5 rero arankatira, mwana ukuntu yakase udupuwavuro, yakase udutunguru, mbese ibintu byose niyo wabinkatiye pe, uretse intoryi nizo nikatiye, ariko ibindi byose yabinkatiye. Wakoze wakoze pe. Iyo ngiye guteka aranyegera akamfasha gukata rwose, ni umushefu mwiza. Siko guteka nicaye ntabiherukaga we, biraryoshye amva. Siko ngiye kugaruka kumbabura muri iyi minsi ndwaye umugongo. Wow. Nkunda rero igitunguru na puwavuro bigeze mu mavuta ukuntu bita bihumura. Wow. Biba sawa sawa kabisa. Agasosi k'umunyobwa karimo n'amafi ndagakunda kukarisha ubugari. Igira icyanga kabisa. Uba wumva test y'ifi nyine yafi. Ikindi mwaje kubona, mwabonye ko ifi nini yayindi ukata mo kabiri ku buryo yabahaza mwese. Numvise ko itaryoha cyane nk'amafi aringaniye. Uretse ndaza kwereka ingano y'amafi naguze. Bashakaga kuma amafi manini ndabya oya, ni mu amafi matoya. Umumama twari turi kumwe muri boucherie yambwiye ati tuguze amafi matoya kandi hari amanini. Nambwira nti amafi matoya naje gusanga afite icyanga cyinshi kurusha amafi manini. Muzabikore muzambwira, muzakora ubwo bushakashatsi namwe. Mu gikoni no kwirirwa duhimba dutestinga twumva ibiryoshye n'ibibishye. Hari n'abandi bantu nk'abangahe twabiganira bambwira ati nibyo amafi matoya niyo aryoha kurusha manini. Sinzi impamvu buriya ni ukubera ikira abashaje, aba yarakuze yarashaje. Akoze ubundi ihene ntoya si iryoha kurusha ikuze. Ahene gato kararyoha. Udushete twako turamirika, ushyiriremo inyanya, bityo bita gupfundikira, tuzireke zishye. Inyanya zacu zirahiye, zigiye gushya, ntabwo zirashya neza. Tugiye gushyiramo puwaro na seleri. Ntabwo ndi bushyiramo sesitomate uyu munsi, nta sesitomate nkoresha kuko ndashyiramo ubunyobwa, inyanya zirahagije. Rero sinshaka gushyiramo sesitomate, ntabwo nyikunda muri make. Simba nshaka kuyishyiramo kenshi, ahubwo kugira ngo ntashiririza ngiye gushyiramo utuzi dukeya kugira ziriya nyanya zanjye zireke gukomeza gufata hasi. Dukeya. Nshyiremo umunyu, nangire nshyiremo bya birungo byanjye. Nshyiremo agatungurusumu. Ngiye gukoresha bya birungo byanjye rero, ko sinkoresha byinshi uyu munsi. Ndakoresha ikifi cyitwa fish masala, nkoreshe royiko, nkoreshe oregano. Oregano yo ntabwo nayireka murabizi. Nshyiramo aka black pepper nuko n'akaroyiko. Royiko nayivuze. Nibyo ngiye gukoresha. Akaroyiko tugiye kuryoshya agasosi, ntukayibagirwe mu gasosi. Hanyuma na fish masala, ikirungo cy'ifi kirapika cyane, mujye mushyiramo gike. Hanyuma dushyiremo oregano, ikirungo cyanjye nkunda. Bashaka kugura utu dukombe twa oregano nka 3 mu kwezi, kubera ukuntu nkunda kuyikoresha cyane. Ubundi nkashyiramo na paprika. Mujye mwitonda mugiye kugura paprika, hari igira urusenda, umva wagira ngo ibikoze mu nsenda bita hot. Iyi ni black pepper rero nayo nkashyiramo gake. Nuko turunze ibiryo byacu.
bise bihumura koko. Agapuwaro ni ingenzi mu gasosi k'ifi nko mu gitoki mbese. Agapuwaro ntimukakibagirwe. Ubu ngiye gushyiramo amazi, nyareka togote, ubundi dushyiremo ya fi yacu n'ubunyobwa. Urabireka bigatogota ukabona gushyiramo ubunyobwa, nibyo byiza. Noneho ya ngano y'ifi nababwiraga ni iyi. Urumva si ifi ntoya si ifi nini, nizo ziryoha rero nababwiraga. Ntabwo ari runini cyane, ntabwo ari kakandi gatoya kuzuye amahwa. Wow, singira utabihiye ko biri guhumura ubwabyo bitaranashya. Nimara gutogota ndanyanyagizaho ubunyobwa hejuru, ubundi nabwo mbureke bushye, ubundi turye ubugari bwacu. Byatogose, ubu ngiye gukuraho umufuniko, ubundi dushyiremo ubunyobwa byatogose. Ni byiza gushyira ubunyobwa byatogose kuko buhita butogota nabwo vuba vuba, hanyuma ntukozemo ikimamiyo, kuko iyo ukozemo ikimamiyo ubunyobwa burashirira iyo ugikojeje hasi. Ariko byahumuye nyine ndabibatuye. Birahumura cyane. Kanya tugiye kurya ubugari, muze tubahe. Bukorwa hano hejuru gusa kugira ngo budahita bubyara ibibumbe. Iyi niyo samaki ya kera ubundi iwacu badutekeraga. Ureke biriya twihaye byo kwirirwa tuzikawusha tuzitesha agaciro, tuzuzuzamo amavuta gusa. Niba ukunda ibintu bitarimo amavuta, iyi fi izakuryohera rwose. Harimo amavuta menshi. Ndi kwanga kugira cyane ngo ifi yanjye itaza kumanyagurika. Ifi zishya vuba, ubu zamaze gushya. Ni ukurindira ngo ubunyobwa bushye gusa. Wow, birahumura koko. Okay. Turindira iminota nk'icumi ubunyobwa bubanze bushye neza. Ibiryo byacu byahiye, ikigaragara mwabibonye ukuntu bisa neza. Byahiye, ifi yahiye, gasosi keza karabonetse. Tugiye gusonga ubugari turye. Rero ndabashishikariza kuzakora iyi sosi, ni ukuri mugatekera abana bakarya neza bishimye. Please share, subscribe nkuko mwabinkoreye, comment mutubwire ibindi mushaka ko tuzakora, mutubwire icyo tuba twakoze kidakwiriye twisubireho. Naho ubutaha rero mu yindi video. Sawa, ndabakunda cyane. Bizu bizu, bye.